Icyaha cy'ubusambanyi yagihanwe 66 gusa ntabwo mukira ku rudomo 6 n'abasambanyi gusa ubwo atarege ko rwetse amukinisha ukundi nkaba n'ingatemenya kuko kwisa umuryango w'abayeceniwe. Urabizi, mwe mubifata nk'umwanda, ntabwo muzi yuko biba bibareba. Iyo turirimba tuba duhanura, maze mukatwumva, bityo mukadukwena. Ntabwo muzi yuko biba bibareba. Wenda uyu mwanya ndimo si unkwiye, yewe nagakwiye kuba ndi mu mwanda, ariko ntibikwiye, twihesha agaciro kuko n'ubu ngubu ndimo kuririmba. Wenda uri kumva ndimo kujujura, ariko urabizi urimo kubyumva, nanjye ndabizi ko byitwa kurwara, maze guhanura mu gace k'iwanyu. Uba uri kubyumva ukabiseka cyane, ndagusaba utuze, nawe uri kukumva. Abafurika turwanire indamuko, maze ab'abahanga barwanire ikamba. Abana b'indezi turwanire banana, maze ab'abahanga barwanira bike. Ibigoryi cyane bihugira mu guseka, maze tw'abahanga dushaka ibyo gusekwa. Abana tubyara bari kutubaga, iyi si dutuye mbona ifite akaga. Ndabizi amagambo mvuga afatwa nk'umwanda, ariko rimwe muzabona ko yaba n'ibicanwa. Yubatse ibirindiro ku mitima yanyu, niyo mpamvu usanga mutwibazaho cyane. Hip hop yacu n'ubuhanuzi bwacu, nubwo idakunzwe ariko burya ngo irumvwa. Abamemba banjye dukundana cyane, abo ngabo bose bahigwa bukware. Big Mose yahinduye forme, maze ubu muhuye ubona ari dog. Imbwa mo Amaganya akato. yanjye nirwo rukingo rwawe, kandi murabizi rumeze nka dose. Umwihariko wanjye mfite nuko ari njyewe. Tuze.